dore bizinesi 10 wakora ufite igishoro gitoya. Wabyumvise neza? Dore bizinesi 10 wakora ufite igishoro gitoya. Mu mirimo dukora hari imirimo y'ibyubahiro, hari n'imirimo yigayitse urebesha amaso ukabona irasuzuguritse abantu benshi batinya. Nyamara imirimo itinyitse cyangwa se imirimo isuzuguritse abantu benshi banga kuyikora, ngo barashaka ibyubahiro, ngo niyitanga amafaranga menshi, niyituma ugaragara neza, niyituma ugira icyubahiro abantu bose bakakubaha. Nyamara ibisuzuguritse nibyo bitanga amafaranga. Uriya wakoze umurimo usuzuguritse ni nawe wamuhaye amafaranga kugira ngo azagere kuri biriya byamuhesheje icyubahiro. Nta mukire wageze ku bucuruzi buhagaze miliyoni 100 ataratangire kuri ya mirimo isuzuguritse. Nyamara isuzuguritse niyo yamuhaye itike cyangwa se igishoro kimugeza muri ariya mafaranga. Ariya mafaranga yatangiriyeho niyo yamugejeje hari yageze. Bivuze ngo imirimo isuzuguritse cyangwa se imirimo ya make cyangwa se tuno dukorwa tubona twa makeya, aya mafaranga makeya turi gutinya gushoresha n'abandi niyo batangiriyeho. Rero dore imirimo 10 watangiriraho cyangwa se bizinesi 10 washoramo igishoro cyawe gitoya kandi bikaguha amafaranga. Ndagenda ntangira kuri gake ndahera ku mwanya wa mbere ngeze ku mwanya wa 10. Uraza kumva bizinesi wakora witoreremo. Nzi neza ko muri izi bizinesi naguhitiyemo zisaba igishoro gitoya. Uzatangirira kuri make kandi uzajya ukorera amafaranga ari hejuru y'100 mu kwezi. Mu Rwanda ni bake cyane bakorera amafaranga ari hejuru y'100. Ubundi urubyiruko hafi ya rwose abenshi duhembwa amafaranga ari munsi y'100. Ariko izi bizinesi ngiye gukubwira uko ari 10 uzavanamo amafaranga ari hejuru y'100. Nukoramo imwe uzakoramo amafaranga y'100. Irindi banga ririmo ahangaha ni uko izi bizinesi 10 ko ngiye kuzikubwira wakora mu gishoro cyawe gitoya, nuko uko byagenda kose nushaka uzashyiremo umukozi ntago bizica imirimo yawe wakoraga. Bizinesi iza ku mwanya wa mbere ni ugucuruza inyama zokeje cyangwa se uko tubyumva brushete. Uko tuvuga kotsa brushete cyangwa se kotsa inyama ukazicuruza zokeje. Iriya bizinesi ikorwa mu buryo bwiza kandi bwizewe abantu benshi bakunda. Niba ari umutego wa mbere ni umutego wo kunda, noneho cyane ku nyama. Nta muntu waca kuri brushete yashonje ngo areke kuyirya uko byagenda kose. Rero uriya ni umutego wo kunda buri muntu wese ageraho kandi akumva arawurarikiye cyangwa se akumva arabishaka. Kotsa brushete, abahanga bavuga ko ihene imwe ishobora kuvamo amafaranga. Niba waguze ihene $40 byanze bikunze iravamo $60. Bivuze ngo iravamo irunguka amafaranga $20 wiguriye n'amakara na bya birungo bindi bisanzwe. Icyo usabwa igishoro gitoya usabwa. Niyo mvuna kubwiye ngo ni business uzasabwa igishoro gitoya. Igishoro gito uzasabwa ni ukugura imbabura, iriya mbabura ya original nziza ipfundikirwa ikanapfundurwa. Apana zino zisanzwe, hari imbabura ipfundikirwa ya kijyambere. Iyo mbabura aho wayitera hose wakotsa kandi ukabona abakiriya. Ririya ni ibanga rero, kuko ibifite isuku uwayibona wese yakwifuza kuza kuyihahiraho. Bivuze ngo umuntu wotsa brushete yagura ihene ye akayigura $20 cyangwa se akayigura $40, akagenda akivaniramo inyungu ye, ubundi agacuruza inyama. Ntawe uzagusaba umusoro, uzagenda ukodesha igikoni cyangwa se ukodesha iseta ahantu ushaka ari hose, kandi bizagusaba igishoro gitoya. Hari abavuga ngo bafite igishoro $50 ndetse $100. Aho ngaho nzi neza yuko nta gishoro $80 kirimo, uko iriya mbabura igura $50. Nugura imbabura $50 ukagura n'ihene $30, igishoro cyawe uzaba ukibonye. Nta muntu utazakugurira inyama niwotsa kuri iriya mbabura, byanze bikunze nawe utazakugurira. Ikindi cya kabiri kiriya mbabura aho uzayitera hose, si ngombwa ngo nise aho uzayitera hose, nta muntu utarya, nta muntu utazakenera kurya iyo nyama cyangwa se iyo brushete. Buri muntu wese azayireba igirira amatsiko. Iryo ni ibanga ryo gucuruza inyama ukoresheje iriya mbabura cyangwa se wazukije. Rero iryo ni ibanga. Iyo ni business ya mbere wakora mu gishoro cyawe gitoya. Business ya kabiri, bizinesi ya kabiri yitwa ubudahambana cyangwa se gucuruza amata kuri literi. Niko dukunda kubyita bitewe n'akaritsiye utuyemo. Ahantu uri hari abantu ubona batwara amagare, inyuma ku magare bahetse ibicuba by'amata. Ari amata dore ibanga ryabo rero
nawe ubwawe nakubwira ngo uzayikore. Bariya abantu bita abadahambana cyangwa se abacuruzi b'amata baragenda bakayagura mu cyaro, litiro bayigura amafaranga 250 cyangwa 300 bitewe naho utuye. Twebwe karitsiye dutuyemo bayagura 300. Litiro uguze 300 uragenda bakayijyana aho bayagemura cyangwa se ku mukire runaka, ariko akenshi bakunda kuyajyana bakayagemura ku ikaragiro, babyita amakaragiro, ahantu bagemura amata. Noneho aya mata iyo yageje bayaguhera 400. Ibaza uwaguze amata litiro kuri 250 cyangwa 300 yagira bakamuhera 400. Bivuze ngo litiro yungutse amafaranga 100 cyangwa se 150, kandi nta kintu yasabwe. Icyo asabwa ni igare ndetse n'igicuba. Bivuze ngo igishoro wasabwa weho ni igare n'igicuba byonyine, kuko nabariye abantu bayaka baragenda bakayafata bakaziyabishyura uko nabo bahembwe. Ntabwo bagenda ngo bikore mu yego bibaye byiza ubaye uri umusirimu ufite igishoro gifatika. Genda wishyura umuturage amata y'ukwezi, niba umuturage akwiye ko azajya kugemura litiro 10, genda umukubita avance runaka, noneho nawe azajya guha amata ya buri munsi. Noneho wongereho n'abandi baturage, uzasanga ku munsi ufashe nka litiro 100, nurangiza ugenda uyigemure, noneho ugende wibuka amafaranga yawe. Ese niba washoye igare n'igicuba ukagenda ugatanga avance, uriya muntu ukagenda umufataho izo nyungu kuri litiro ugafataho 5, niba ugemura litiro 100 ngo ku munsi uzakorera amafaranga angahe? Iryo ni ibanga ry'abantu bacuruza amata kuri litiro bayavanye mu giturage bakayajyana ku ikaragiro ry'amata. Bariya abantu bakorera amafaranga menshi cyane. Iyo ni business ya kabiri. Ikintu usabwa rero muri business ya mu gishoro cyawe gitoya, niba ufite amafaranga 80,000 cyangwa se ufite 100,000, genda ugure igare ry'50,000, ugure n'igicuba cy'50,000, ubundi ugende ujye ku muturage urebe ko atazaguha amata, no ukazajya wishyura kuko baguhembye. Niba ufiteho ayandi rero ni byiza kuko uragenda umwishyura avance mbere, noneho n'ubundi uzajya ugenda ugemura uko bisanzwe. Icyitonderwa aho bizasaba kuba ufite test ipima amata kugira ngo batagushyiriramo amazi. Bashobora kugushyiriramo amazi ugahomba. Ibyiza rero ni ukuyapima. Iyo ni business ya kabiri. Business ya gatatu ni ugucuruza amakara. Nakubwiye ngo ni ugucuruza amakara. Iyi ni imirimo isuzuguritse abantu benshi batinya gukora, ndetse bamwe na bamwe bakayanga kugira ngo batabaseka. Abantu babareba bakavuga ngo bari abantu barasuzuguritse, ariko wabitangiye kubikora byanze bikunze mu gihe gito yamaze kuvanamo amafaranga. Nakubwiye ngo ni imirimo ukora ukavanamo amafaranga ari hejuru y'100 mu kwezi, mu gihe mu rubyiruko abantu bakuru umushahara w'ukwezi nta n'umwe uhembwa amafaranga ari hejuru y'100. Abenshi bahembwa amafaranga ari munsi y'100. Iyi ni imirimo uzavanamo amafaranga ari hejuru y'100 byawe bya buri kwezi, kandi wikorera uko ushaka ntawe uguhagaze hejuru. Rero amakara arasuzuguritse. Ni bake cyane uzabona yemeye kujya gusa kwiyanduza akajya mu makara, ariko abantu babikoze. Buriya amakara agira ibanga. Ngiye kukubwira ibanga ryayo. Uzi ko amakara ahantu bayatwikiye ishyamba, nta mufuka ujya hejuru y'amafaranga 600. Uwaguze amakara aho batwikiye hahandi ku 600, usanga wageze mu mujyi wa Kigali umaze guhagarara 10,000 cyangwa se 12,000. Ibaza amakara yavuye mu cyaro ahagaze mu 600 akajya mu mujyi amaze guhagarara amafaranga 10,000 cyangwa 12,000. Rero ibyiza genda ugura amakara mu cyaro uyajyane mu mujyi. Niba ufite igishoro gitoya, cyangwa se genda ugura amakara y'uwo mufuka 10,000, ugende uwuvanemwo uduconco cyangwa se imifungo cyangwa se utudobo dutoya. Nzi neza yuko umufuka umwe uzawuvanamo amafaranga aruta yayandi. Umufuka nibura make uzakumura ni 6,000 cyangwa se 8,000, kandi bitanakuvunnye. Icyo bigusaba ni icyo gishoro cy'ayo mafaranga uzajya kugura ayo makara, ubundi nawe ukagenda ukayacuruza detaye. Uriya muntu ucuruza detaye ku makara niwe wabikubwira neza. Hari abantu benshi babizi kandi babikoze kubera iki gishoro natanze cy'amakara. Amakara afite ibanga kandi rizwi n'abakeye, kuko abantu benshi batinya kujya kwiyanduza ngo barakoresha amakara. Hari n'abatinya n'abiyemera kugira ngo batagaragara nabi kuko bagiye gucuruza amakara, ariko wacuruje amakara afite ibanga. Ni bake cyane bashobora kujya mu makara ariko wayagiyemo ntiyayareka. Hari abantu bazababwira ubuhamya. Ubuse hari n'abastari benshi bameye bakamanuka bakajya mu makara bagacuruza amakara. Amakara afite ibanga. Rero
iyo ni bizinesi ya gatatu nakubwira wakora mu gishoro cyawe gitoya, kuko amakara nushaka uzashyireho umukozi nta gihombo uzagira, nushaka uzagenda uyikorere nta gihombo uzagira, amakara azaguha amafaranga. Iyo ni bizinesi ya gatatu. Dore bizinesi ya kane. Bizinesi ya kane, orora inkwavu. Noneho ngiye mu bworozi, ubucuruzi buvuyemo, ngiye mu bworozi. Niba uri umuntu ushaka amafaranga ukaba wumva ufite umwete wo gushaka amafaranga, orora inkwavu. Inkwavu nta kintu bizagusaba, niyo wagura inkwavu 10 mu gishoro cyawe gitoya cyane, nzi neza yuko mu kwezi uzavanamo amafaranga aruta umushahara w'abahembwa ku kwezi, kuko inkwavu 10 byanze bikunze nta rukwavu rubwagura munsi y'ibibwana 8, byanze bikunze ni hejuru y'ibibwana 8. Niba ufite inkwavu 10 zikagenda zibwagura inkwavu 8 ubwo mu kwezi, kandi zibwagurira ukwezi kumwe, none ubwo mu kwezi uzaba ufite ibibwana bingahe? Byanze bikunze uzaba ufite ibibwana 80, kandi nta cyana cy'urukwavu cyangwa se ikibwana cy'urukwavu cyajya munsi y'amafaranga 1000. Byanze bikunze ni ibihumbi 2 igihe wacyoreye ukundi kwezi, ibihumbi 2. Niba ufite ibibwana 80 ukaba wabigucuruje ku bihumbi 2, ubwo ni amafaranga angahe? Ni amafaranga ageze mu 160. Reka dukuremo 60 cyangwa se 20 cyangwa 30 wahembye mw'abakozi bakwahiriye ubwatsi bwabyo. Nta gishoro gihambaye kiba kiri mwaho ngaho. Ni bizinesi wakora mu gishoro cyawe gitoya cyane, kandi ukabona amafaranga mu gihe cya nyacyo. Washyiraho umukozi nabikubwiye utamushyiraho. Icyo usabwa rero, genda wubaka akazu kawe, ukubake neza, ubundi ugashyiremo inkwavu, ushyiremo ibiryo, nta kindi. Inkwavu zirya ibyatsi bitagurwa. Ntabwo bizagusaba ngo ugiye kugura imbuto, ugiye kugura ibiryo by'inkwavu. Oya, ni ibyatsi uzategeka umukozi genda byahire. Bibaye akarusho wabyikorera, kuko niho inyungu zawe zizaboneka zihambaye. Inkwavu none ikindi cy'akarusho, nta n'igishoro gihambaye kirimo. Urukwavu niba uruguze 4,000, ubwo niba ukoze inkwavu 10 ni igishoro 40,000 byonyine gusa, nta bindi. Ubundi mu kwezi ukazajya yibonera amafaranga yawe ari hejuru 100,000. Dore bizinesi ya gatanu. Bizinesi ya gatanu, orora ingurube. Biragoye kugira ngo abantu benshi bumve ngo ingurube igira amafaranga. Tugenda tubyumva ku bandi babyigisha, ndetse na leta ikabidushishikariza, ariko ingurube niyo bizinesi ya mbere yo mu bworozi naguhitiramo. Ingurube abantu benshi barazitinya, baranazanga, ngo zirya abana, zigira umwanda, ibiki n'ibiki. Ariko ingurube niyo cyo kintu gisuzuguritse, niryo tungo ribi risuzuguritse rwose abantu batinya gukora, ariko rigira amafaranga. Uwabikoze niwe wabimenya neza, ni nawe nabitangira ubuhamya. Ariko ingurube ntizagusaba ikintu na kimwe usibye imiti ya veterineri uzajya gukingiza, cyangwa se akazitera inshinge kugira ngo zororoke neza. Ariko muri make ingurube nta kintu izagusaba. Mbere na mbere ni igishoro cy'ingurube. Nushaka uzagura ingurube 2, nushaka uzagura ingurube 10, uzagura zose ufite ubushobozi bwo kuzahira. Ntabwo zigorana, nazo zirya ubwatsi, zirya umwanda, zirya ibiki byose. Ibyo zibonye zirarya. Ingurube nta kisiga mu nzira, ibyo ibonye byose irabirya. Bivuze ngo ingurube zigira amafaranga, kandi nubwo zivunaho gake, reka mvuge ngo zivunaho gakeya, ariko ntabwo zigoye. Genda worore ingurube. Ingurube ibwagura mu mezi 3 ndakeka. Niba ingurube ibwaguye mu mezi 3, kandi ingurube ibwagura ibibwana bitari munsi y'ibwana 8 nabyo, ubwo bivuze ngo nibwaguye ibibwana biri hejuru y'8 ufitemo amafaranga. Nta ikindi, ikibwana kimaze ukwezi kumwe ntabwo kijya munsi y'ibihumbi 10. Niba ibwaguye ibibwana 8 ari imwe, kandi ikaba ifite yabwaguye ibibwana 10, ubwo bivuze ngo ufite ibihumbi 100 ku ngurube imwe mu kwezi kumwe imaze kubwagura. Bivuze ngo niba ufite ingurube 10 cyangwa se ufite ingurube 20 bitewe n'ubushobozi bwawe, iyo ngurube izaba imaze kwikuba kangahe mu mwaka, uzaba umaze kugira amafaranga. Ingurube nayo iri muri bizinesi isaba igishoro gitoya, kandi ikaguha inyungu yihuse vuba vuba. Reka nkubwire bizinesi ya gatandatu. Bizinesi ya gatandatu, curuza imbuto mu gishoro cyawe gitoya, noneho kitarengeje 50,000. Curuza imbuto.
Imbuto, nimvuga imbuto wumve ko imbuto nta muntu udakenera imbuto. Waba ufite abana, waba utabafite, buri muntu wese akenera imbuto. Iyo ugiye ukarangura imbuto kwa Mutangana, urugero niba ugiye kurangura amaronje, ikiro cy'amaronje kwa Mutangana urakirangura amafaranga 400 cyangwa 500. Nugera hirya iyo ahantu utuye, byanze bikunze nujya kugicuruza uragicuruza amafaranga 800. Niba ukicuruje amafaranga 800 wakiranguye 500, wenda washyizeho na transport y'ijana kuri buri kiro, urunguka amafaranga 200. Imbuto zigira amafaranga mu buryo bwiza kandi bwizeye, kuko buri muntu wese akenera imbuto. Imbuto niba ziturutse, reba ahantu ziba zaturutse hose kugira ngo ubashe kuzicuruza. Ugenda ubara detaye uko wagiye usabwa amatike, nawe ugahita ukuramo ayawe, mbega muri make wikoreramo. Imbuto nazo zigira amafaranga mu ibanga. Dore rero ku mwanya wa 7 bizinesi wakora mu gishoro cyawe gitoya. Ku mwanya wa 7, curuza imboga. Ibi ni ibyo kurya, kandi ibyo kurya duhora tubisabwa buri munsi. Buri muntu wese aba akeneye kurya. Curuza imboga mu gishoro cyawe gitoya. Umuntu muturanye, haba iwanyu, haba abantu bari hirya yawe umwegeranye, bose byanze bikunze baba bakeneye guhaha bakoresheje imboga, bagura imboga. Ni kimwe na ya makara natangiriyeho. Ibyo ni ibikorwa buri muturanyi wawe wese aba akeneye, buri muntu wese aba abikeneye. Niba ufite imboga aho iruhande rwawe ukaba uhafite n'amakara, uri umukire, kuko ibikorwa byawe urimo urabigaragaza. Izi mboga rero nta muntu wese utazakenera imboga. Ntawe utazakenera amashu, ntawe utazakenera dodo, ntawe utazakenera imiteja, ntawe utazakenera byanze bikunze. Ibyo ni ibikorwa buri munsi buri muntu wese aba akeneye, kuko twese dutunzwe no guhaha. Ibyo rero duhaha, reka tuze tubikugurire, kuko izo mboga urazirangura amafaranga make, nurangiza uzicuruze ku mafaranga menshi. Ikindi, ntabwo izo mboga bizagusaba urugendo rwo kujya kurangura kure, kuko imboga muri karitsiye dutuyemo ushobora kujya kuzigura n'umuturage, kurangura n'umuturage, ushobora kwemera ugatega ukagenda. Ariko imboga, inyanya n'ibiki byose ni ibintu bigira amafaranga kandi byihuse vuba, kandi bikenerwa na buri muntu wese. Ku mwanya wa 8 turahasanga inkoko. Curuza inkoko. Gucuruza inkoko biri mu buryo butandukanye. Jya mu isoko, ugende mu gishoro cyawe gito. Reka tuve kufite 50. Nujya mu isoko ukajya kugura inkoko z'ibihumbi 50, inkoko imwe urayigura wenda 8,000 n'urugero. Nugura inkoko ku 8,000, 50 byose ugahita ubikoresha ubiguza inkoko, urazitereka aho ngaho. Hari abandi baza bazikeneye, aze akuremo inkoko muri za zindi waguze, nawe wongere zisubize. Inkoko imwe nugenda ifata amafaranga 1,500, nizishira urongera ugura izindi, wongere nazo zishyira aho ngaho. Uko ufite inkoko nyinshi, urugero waranguye inkoko 15, none 15 uzishyize aho ngaho kandi uri mu isoko. Hari abaza bakuramo imwe, hari uza kurema 2, hari uza kurema 3, paka za nkoko zawe zose zirangiye. Wafataho 500, wafataho 1,000, bitewe n'uko umukiriya wamuhenze. None za nkoko niziza zigashira, urasanga byanze bikunze. Niba ari 15 inkoko yifashe 1,000, niba 15, wongera ugura izindi. Hari abandi nabo baza bakongera bakazigura. Ku munsi uzasanga utanya amafaranga agize nk'20 cyangwa se 30 ku munsi witahaniye ku gishoro cyawe 50. Kandi niba warema iryo soko, ejo byanze bikunze uzarema irindi. Erega amafaranga uyafite wayakoresha. Wibika amafaranga, kuko amafaranga nuyabika uzagenda uyaryamo, ariko nuyakoresha azagenda kungura. Rero reka nkubwize ukuri, amafaranga yakoresha yigukoresha. Reka tujye ku mwanya wa 9. Ku mwanya wa 9, curuza ibiryo. Yumve neza, curuza ibiryo cyangwa se resitora. Ni igishoro cyawe gito nabwo watangiza. Resitora amafaranga yose uzatangiza, byanze bikunze amafaranga yazagaruka, kuko ibiryo bizagusaba ko uzafata umwanya wawe byo guteka, kandi urabyungukiramo. Uratekeremo nawe urye, niba ufite umuryango wawe nawe urarya, hanyuma ugenda ucuruza cya gicuruzwa cyawe, uvaremo amafaranga yawe. Kuko wakoze resitora, bavuga ko amafaranga wakoresheje uteka ibiryo byanze bikunze ari ikuba, kuko nta resitora bajya kwaruza amafaranga iri munsi amafaranga 1,000 cyangwa se 500. Noneho wanatetse neza, ushaka uzabaca nayo ushaka, weteka neza urabona amafaranga uzatangiza mu biryo byawe. Niba utangiye guteka ugatekesha ibiryo by'amafaranga 10,000, byanze bikunze uravanamo inyungu 10,000, ubwo ni 20,000. Amafaranga utangije yikuba kabiri. Impamvu nashyize aha ngaha ni uko uzahita ukuramo cya gishoro cyangwa se yanzu wakodesheje, yenda urahemba n'umukozi,
ubwo nubara gutyo uravanamo amafaranga yawe. Ariko icyo nzi ko resitora cyangwa se gucuruza ibiryo bizaribwa n'ubikora neza, abakiriya bazaza kandi amafaranga yawe uzayabona neza kandi ku gihe. Ku mwanya wa 10, curuza imishwi y'inkoko. Ndavuze ngo curuza imishwi y'inkoko. Hari abantu tujya tubona bitwaza inkoko kudushwi cyangwa se udukoko dutoya mu kintu bahetse ku igare. Aba bantu tukunze kubabona, ukabona umuntu atwaye igare, inyuma hahetse akantu kameze nk'agasanduku cyangwa se kariya kantu kaba karimo inkoko tw'udushwi. Ziriya nkoko uti bigenda bite? Bariya abantu nta n'igishoro baba batanze. Kiriya gisanduku kirimo inkoko baba bahetse inyuma ku igare nta gishoro baba batanze, baragenda bakazigura ku borozi b'inkoko. Hari abantu borora inkoko z'imishwi, akagenda akabwira nyir'ubwite, nyiri bizinesi woroye izo nkoko, akabwira ngo mpa inkoko imishwi wenda 100 njyane ku isoko ndakuzanira amafaranga. Bakamenyana yuko ajya ku isoko buri mushwi akabarira amafaranga, wenda tuvuge akenshi bakunda kubarira ku cyatanu. Niba umushumwa mubariye ku cyatanu, nyiri bizinesi abwira uriya muntu w'igare ati genda uze gucuruza zino nkoko, ugende uwo mushwi umwe urampa amafaranga 5. Noneho wa wundi ufite igare rye warajya ku isoko, buri nkoko aragenda yigurisha 2,000 cyangwa se 2,500. Bivuze ngo muri 2,500 ugurishe ku gakoko kamwe, aragenda avanemo amafaranga 500 cya nyir'ubwite, cya nyiri bizinesi. Noneho 1,000 gisigara ari inyungu yawe ufite igare. Bivuze ngo nta n'igishoro aba yatanze, we yishyura ari uko yacuruje, ntabwo yishyura mbere, yishyura ari uko yacuruje. Nibyanga ku isoko ntacuruze, aragenda asubiza nyir'ubwite bye kuko yabuze abakiriya. Iyo ni bizinesi ya 5. Icyo bisabwa ni igare no kumenyana n'uriya muntu, kuko uko ameze kose ntago abyanga, kuko iriya mishwi nawe ni bizinesi aba arimo, arazituragisha yarangiza akazicuruza. Kuzicuruza rero ashaka umuntu ufite igare na kiriya gisanduku, akagenda azizererana, noneho inkoko imwe akagenda yifataho amafaranga ashaka bitewe n'uko umukiriya yayiguriye. Noneho nawe agakuramo aye yavuganye na nyir'ubwite. Aya mafaranga ni igishoro gito yagishoboka ni igare ryonyine, nta n'ayandi mafaranga asabwa. None ugakorera amafaranga angahe? Si ngombwa ngo wowe bikore, shaka umukozi nta kibazo, agenda bizunguze, zineze yuko uzavana amafaranga. Ariko niba byarananze nawe ubwawe wanabyikorera, uko nayo ni inyungu. Ndagushimiye rero, nkubwiye bizinesi nziza wakora mu gishoro cyawe gitoya kandi ikaguha inyungu byihuse kandi vuba. Urakoze cyane.